ndabaramukije. Ubushize tuganira twari twaganiye ku itegeko nshinga aho ryavuye, uko ryakozwe, uko ryikorewe n'abaturage ubwabo n'ibibazo byagendaga birangiza mu gihugu cyacu. Tuza no kuvuga ko ryavuguruwe, ariko kuvugururwa amavugururwa manini yabaye ni mu 2015. Ayo ngayo igituma tuyavuga nuko ariyo byasabye n'abaturage kugira ngo batore amavugururwa, bahindura nako ntibanayihindura article y'101, bahindura izindi za article y'101 yagumye, ahubwo bahawe imirimo Perezida wa Repubulika kugira ngo akomeze imirimo ye na nyuma y'icyo gihe kuko manda ye yari irangiye. Ariko itegeko 101 ryagumyeho, ntabwo ryigeze rihinduka, ririmo ryanditse ko ryari rimeze. Ngira ngo n'icyo gihe nuko nyine gishize nari nabivuze, nuko abaturage nyine bari bumvise itegeko nshinga ko ikimuhagaritse ari uko muri article y'101 ko hari manda ebyiri gusa, ariko ntibareba yuko hari uburenganzira bafite. Icyo gihe article y'183 yavugaga ibintu byinshi abaturage bahindura, bagera naho kuvuga bati iyo hari umuperezida ukoze nabi, abaturage bashobora kujya muri referendum bakamukuraho, bakamuhagarika. Ariko haba hari umuperezida ukoze neza, abaturage bakajya muri referendum bakamwongerera. Iyi article yari ihari, nubwo abantu bakomeje kugenda bavuga ngo ni 101, ariko article bakoresheje niyo ngiyo. Burya n'ababikoze bandikiye inteko zishinga amategeko, ariko ziga iyo ngiyo y'193 nibyo byatumye noneho kuko byagomba kujya muri referendum, kugira ngo noneho bavuge perezida uriho ko yararangije manda ye, abaturage bakaba bashaka kumwongera, bigende biti. Nibyo nicyo cyavuzwe, nicyo cyanditse mu itegeko nshinga rishya ubwo bavuguruye. Ariko nk'uko byari bimaze, byatumye harimo n'izindi za article usanga zitakigera ku gihe, bazikuramo. Baza gusanga kandi hari izindi za article zahora zisaba, ingingo zahora zisaba ko abadepite bazihindura buri gihe, nabwo babishyira hamwe kugira ngo abadepite be kujya bahindura itegeko nshinga buri gihe, ariko bige mu zo bita itegeko ngenga bariha ububasha bw'itegeko nshinga. Iyo abadepite bashobora gutora by'itegeko ngenga, mbese aho guhamagara abaturage buri gihe. Hanyuma rero akaba rero n'ibyo bigomba kujya mu baturage, ngira ngo article ubwo yarahindutse 175 cyangwa na 6, nuko ntazibuka neza. Ibyo nibyo twagira ngo tuganire, ariko ibyo kugira ngo tubyinjiremo tuganire n'izi article zahindutse, byagenze bite, intambara yabaye, mbese abantu ko bikoze, uko abantu bimobilije kugira ngo babigereho, uko noneho na komisiyo yarebaga iby'itegeko nshinga nashatse kugira ngo ibonereho ihindure ibyari bikwiye guhinduka, inteko zombi zibitore, ariko noneho n'abaturage babitore muri referendum birashaka. Ikinini cyane cyaje kindi, uretse iyo article y'101 ntiyigeze ihinduka, yagumyeho. Ni yewe n'iriya 143 yo ntishobora no guhinduka, ahubwo niyo yakoreshejwe kugira ngo bahe uburenganzira perezida kugira ngo akomeze, kuko babifatiye uburenganzira ko umuperezida ukoze nabi abaturage muri referendum bashobora kumukuraho, umuperezida ukoze neza abaturage bashobora kumwongerera. Byari birimo. Ntabwo rero abaturage bamenye ko ari ibyo ngibyo, bagiye kuri ya yindi, ariko ntibyabujije nyine ko abari babizi bo babikoresheje iriya kugira ngo icyo abaturage bifuza kigerweho. Ngira ngo ubwo kugira ngo tuzabyinjiremo byose bizashaka ikindi kiganiro kinini, kuko
muri iki gihe twagira ngo tuganire ku bya generasiyo zagiye ziza, kuko ni ikintu kigezeho kugira ngo twumve generasiyo zacu mbese twifuza ni izihe, zikora iki, misiyo ziba zifite ni izihe. Ibyo rero nkomeje ku bya generasiyo, ngira ngo nari nabyanditseho, nahereye kuri generasiyo z'igihe cy'ubukoloni, nahereye kuri 1930 kugeza mu 1959, ko habaye generasiyo mu by'ukuri irimo ikora transition iva ku muco wacu n'ibyacu ijya mu by'abazungu, itangiye abize cyane cyane abagiye mu mashuri n'abagiye mu madini bagomba bireba ko ibyabo batangiye kuvuga ko ibyaba ari bibi, ibyiza ari biriya byaje. Iyo generasiyo niko yari imeze. Urumva misiyo yari yo gukwiza ivanjiri, no abasivili gukwiza amajyambere cyangwa umuco wa kizungu. Nibyo byabayemo, ariko sinzi ko ari icyo bakoreye u Rwanda. Ibi rero byatumye muri 1959 haba intambara, noneho igihugu cyicamo ibice, bamwe barahunga n'abandi. Ahubwo rero harimo ibice bibiri bya generasiyo. Hari generasiyo zagumye mu Rwanda, hakaba na generasiyo zagiye hanze. Turebye nk'izagumye mu Rwanda, kuko icyo gihe parti Parmehutu yayoboraga, iyo yari irimo yigisha amacakubiri, ishaka kugira ngo Gahutu akomere, kugira ngo yerekane ko Gatutsi atabaho, adakwiye kugira n'icyo akora. Bumva yakomeje kwigisha amacakubiri ku gihugu cya Gahutu. Gatutsi ntabyo abifitemo, akwiye kugenda, yaje n'ubundi ari umukoloni. Ugasanga bahaga misiyo urwo rubyiruko kugira ngo rwirebemo amacakubiri, rwe kwireba nk'abandi, rwumve ko igihugu ari icyabo, abandi nta gihugu bagira. Nicyo cyigishijwe. Ariko abari hanze muri icyo gihe, cyane cyane guhera 1967, icyo mbigera 1967, kuko mbere abari hanze bari bazi ko bazataha, koloni yabacyura, ko inari n'umwami Kigeli babacyura, ko ibihugu biriya byose by'amajyambere by'abasosiyalisite, za Tanzania, z'Ubushinwa, za Czechoslovakia, za Rusiya, ko zabafasha zikabacyura, kuko bariya bandi bari mu bice by'abakapitalisite by'Ababiligi. Ariko biza kubaho barushijwe amaboko muri 1965, inyenzi ziratsindwa. Icyo gihe rero izo generasiyo zari zifite icyo cyizere ngo bazataha, abantu bose bajya muri shuguri kwishakira uko baba bameze. Kwari ukwishakisha, nta misiyo bari bafite. Urumva bo bumvaga ari ukubanza kubaho, mbona agashuri, nshake akarimo, ndebe uko nabaho. Nibyo byariho muri iyo generasiyo yo hanze. Inyuma buhoro buhoro, ariko uko bikora abantu bakibaza, ariko se biti uko imyaka igenda iba myinshi n'ibiti. Habanza kuza uko abantu babiganira, bakumva bati icyo dufitiye uburenganzira hanze ni byo kuririmba indirimbo zacu, ni ukubyina, reka ari byo tujyamo. Haza rero ibyo byo nuzo byo abantu baririmba, ngo bibuke ibyabo, bakaririmba, ari ukwibuka, ndetse bigira naho babiririmba babikoresha, babiririmbaga babikoresha kugira ngo babone n'udufaranga n'iki, nk'uko kiritiri yose ikoreshwa kugira ngo ibyare ekonomi. Ariko ubwo nibwo nyuma ya buhoro buhoro hatangiye kugenda abantu bibaza, se ni iki rwose tuzaheraho ko impunzi
zagiye hanze na oyiwa yazibagiwe na Loni ikazibagirwa bimere bityo. Ugasanga hariya bari i Burundi, hariya bari muri i Burayi, hari abari muri Amerika baragenda bibaza ibyo bibazo, ndetse ugasanga bafite na za club na za association bagendamo bibaza ibyo bibazo, ariko bashakisha biti bizahera hehe. Kuko ushobora kwibaza ibibazo tibyiza nuko twataha, twari dukwiye gutaha, iriya leta irakora nabi, ariko ntibavuge bati dutahe duti, ntibatera iyo ntambwe. Abateye iyo ntambwe ni muri 79 ni Rano Rwandese Alliance for National Unity, yavukiye Nairobi, ariko ikizwe n'Abanyarwanda benshi baturukaga muri Uganda bari baragiye gukorayo, abarimu ba engineer, mbese abantu ba elite bari bahari bakora batangiza iyo Rano yo kwibaza ngo no twiguhora twibaza ngo tugire dute, ahubwo reka niki tugomba gukora. Noneho nibwo batangiye gushaka umurongo, gushyiraho za structure no kuganira ibyo bibazo, bumva bitugomba kubona ibisubizo byabyo. Iyo ni generation yari tangiye kwishakisha, ariko noneho muri 1987 havuka RPF. None RPF ivukiye ishaka umurongo mugari, ishyira hamwe ibitekerezo, yubaka inzego zose z'abari n'abategarugori, z'urubyiruko n'abandi, ndetse ishakisha umwaye zo kuvuga ngo reka tuzagende ku neza, ariko byanze no ku mbaraga tuzagende, tugomba kubitegura byose. Ko mbaraga byitwaga Ocean Z, iya nyuma buriya nta ukwanga teretse agira ati ngwino turwane. Icyo gihe rero, guhera icyo gihe muri 1987 mu kwezi kwa 12 nibwo hagiye umuryango wa RPF. Urwo rubyiruko rwo hanze rwawugiyemo, icyo gihe rwo rwahawe umurongo, ruhabwa na misiyo. Rwanda mbere nta misiyo rwari rufite hose mbere, none urabwa misiyo yo kuvuga ngo hari igihugu cyacu tugomba kukibohora. Noneho ya misiyo yo kubohoza icyo gihugu, babona umurongo, babona structure, babona ibintu byose. Misiyo yo kubohoza igihugu no byo generation ibigize misiyo. Hagati aho rero nibyo byabaye, intambara iraba, haba intambara isanzwe, haba imishyikirano ya Arusha, haba intambara yo guhagarika jenoside, iranahagarara. Ubwo misiyo yindi yabo yo kugira ngo bagere ku byo bifuza barayikora. Hanyuma iyo urebye guhagarika, nyuma yo guhagarika jenoside ni iki? Kuko abanyarwanda bose bari bagiye hamwe, generation yo muri 67 kugeza muri 94 bo noneho babigishije, uretse ya macakubiri Parimuhutu yigishaga, noneho batangiye no kubigisha ko ibyiza si ukwanguriye, ahubwo kumukuraho kuko ahora duteza ingorane. Mbese kwigisha ko umututsi mwiza ari uwapfuye atari uriho. Kuko ubundi hari uko bavuga ngo rwose igihugu ni icy'Agahutu, Gatutsi ntiyakwiye kuba ariho n'ibindi, nyamuneka ntitukwiye gukorana nawe, akwiye kujya ahandi. Nk'ibyo abambere bigishaga ayo macakubiri. Naho noneho hariya bari barateye intambwe bavuga ati ntakwiye kubaho, kuko iyo ariho tugira ingorane. Noneho mukwiye kugira ngo aveho wese, tutazongera kugira n'icyo kibazo. Ushobora kugira ikibazo abo ngabo bishaka bati se twebwe kuki, cyangwa se bakagira n'ikibazo cyaba hanze babaza ati mbese ariko abo ko ari Abanyarwanda kimwe namwe bavuga ururimi rumwe, murabahora iki? Urumva ko ari ikibazo. Nabo muravuga rumwe,
muri mu gihugu kimwe, mufite umuco umwe, murabahora iki? Nabo hanze babibabaza, nabwo bikaba bibateye ikibazo kimwe cyababateraga nuko abo bavugaga bati twebwe ko turi abanyarwanda kuki umwe twahera hanze cyangwa twimwa ibyacu turi mu gihugu. Rero ariko hakaba n'abandi bo hanze babaza batari ko se mupfiki, bareba nuko muvuga ururimi rumwe, mukaba mufite umuco umwe, mukaba munashyingirana, mukaba mutuye muri teritwari imwe batagira habo, murabahora iki? Urumva ne byabateraga ikibazo. Hari amacuti yo muri Afurika, hari abazungu babafasha, bakabaza atari ko bariya nyine bazaho mubahora iki? Agasanga rero aho kugira ngo bahore icyo kibazo cyo gusobanura ngo tubahora iki n'iki, kandi iteka bazahora bibabaza bati byiza nuko bavaho abantu bakabibagirwa. Icyo gitekerezo ari cyo gitangira kwigishwa rero generasiyo y'aho ngaho yo bayiha misiyo kugira ngo bazageze barangiza abatutsi, mbese bica abatutsi. Niyo misiyo bari bafite. Abo hanze bumva bari bafite misiyo yo kubohoza igihugu. Ibi rero bihuriye mu RPF imaze gufata ubuyobozi, igihe cy'impunzi bakibona ikindi ubwo ko ari gufata izo generasiyo zose kugira ngo zijye hamwe, noneho zishyire hamwe kugira ngo icya mbere kubaka ubwo bumwe bw'Abanyarwanda. Bahawe iyo misiyo, nyamuneka turi bamwe, dukwiye kubaka ubumwe bw'Abanyarwanda, kuko biri iby'abandi nyine bababwira bati ko muri bamwe, mukaba mufite umuco umwe, mukaba mufite ururimi rumwe, mukaba mwemera ibisa, mukaba mutuye hamwe, ntikimupfa. Noneho bahera nyine se dupfa iki? Urumva niho baheraga bya bindi by'abandi bababazaga. Usanga rero noneho misiyo haye ubwo batangiye kubona misiyo yo kugira ngo twubake ubumwe bw'Abanyarwanda. Ariko kugira ngo twubake ubumwe bw'Abanyarwanda ni ukugira ngo tubanze u Rwanda turuhe umutekano w'ibintu, umutekano utangwa na gisirikare wigizeho bariya bakomeza gutera kugira ngo batagaruka kuza gukora jenoside, umutekano w'imbere mu gihugu, harimo governance nziza kugira ngo na hatoya umwe ataryamirwa undi akaryamirwa. Kubera kuryamirwa nka kera, uzi ko imbere nta mwana watsindaga yaremererwaga. Umwana w'umwaka ukabona yagize kuko atari kugira ngo na Sekarije yabivuze ati umwana w'umuhinzi yabona ishuri rya segonderi wa burugumesitiri atararibona. Ibyo urumva ko ari akarenge gukuraho ibyo. Burya n'intuza ni uko uwo muhinzi ntabwo yabaga afite intuza umutekano, kugira akana ke k'agahanga karusha guriya ko kagagarika kakazajya guhinga nkawe, wa wundi akazamuka kandi yari umuswa. Barimo bitera umutekano we. Nibyo mvuga ni ko bashaka umutekano w'ibintu imbere, ubuyobozi bwiza, ubuyobozi bwegereye abaturage, buganiriza abaturage ibibazo byabo, ariko noneho n'ibibazo kugenda babirangiza ubwabo. Noneho si n'ibyo, n'ubuyobozi bureba nyine ibibazo binini by'abaturage, se hari inzara, hari iki, ibyo ngibyo. Kuko niba ufite inzara nta mutekano ufite. Ese twazanye, hari imiti ihagije kugira ngo abantu bivuze, hari inshinge zihari z'abana, abana bajya mu mashuri n'abandi. Urumva ibyo nibyo byitwa umutekano w'ibintu n'abantu. Akaba rero n'umutekano w'igihugu, abasirikare bararwanya bajya hirya muri za Zaire n'ahandi kugira ngo bigizeyo babandi bashaka kubuza uwo mutekano. Urumva generasiyo yari ifite misiyo yo kusana umutekano w'igihugu, w'abantu n'ibintu, kugira ngo ibone uko yubaka ubumwe bw'Abanyarwanda. Iyo ni generasiyo yo hagati ya 1994 n'ibihumbi 2020. Iyo generasiyo n'ibyo misiyo yari ifite, nubwo yagiye nyine gukora byinshi za tekinoloji n'iki, ariko ni bya bindi umutekano w'igihugu, umutekano w'abantu n'ibintu, kugira ngo igihugu gitekane kibe nk'izindi, babone uko bubaka ubumwe bw'Abanyarwanda. Urumva rero indi generasiyo dufite rero ni
ni generasiyo iriho ubu ngubu yenda guhera muri 2020 kugeza mu 2050. Urumva ni generasiyo iri muri development, kuko development yatangiye gutera imbere, kuzana amajyambere, kuzana iterambere mu gihugu. Ibyo byaratangiye, ariko noneho uko byatangiye hari ukubiteza imbere. Ariko iyi generasiyo irangije yari yatangiye kubiteza imbere nayo. Yerije yo ntiza kureba iti kwibintu ko aba badusigiye ibi ngibi, basizigiye igihugu cyubatse gitangiye kugenda kiha agaciro, twe dukora iki? Misiyo yacu dufite niyi. Misiyo yacu bifite ubwo budahangarwa bw'icyo gihugu bwa bifite kibwubake. Ubu ngubu abantu bahari uza akagusuzugura kuri akantu gatoya n'ibindi, noneho twibake tube banini kugira ngo bataza gusuzuguzira akantu gatoya. Ndetse kubaka ubwo budahangarwa ni ukubwubaka rero, ukora ibyo abandi bakoze, tekinoloji yizana, siyansi yizana, ibintu byose bikaboneka. Rero ifite iyo misiyo yo kubaka ubwo budahangarwa. Ubwo budahangarwa rero kugira ngo tubugereho nuko tugomba, iyi generasiyo igomba gukora cyane kugira ngo n'ibihugu bituri imbere tubifate, tugendane nabyo, kuko nibwo budahangarwa bwaboneka igihe cyose. Nawe wundi ukubwira ngo kariya uyu nguyu namuhaye amafaranga yo kurwanya malariya, ati natakora ibyo nkoze ejo nzayahagarika. Urumva ntabwo uba ufite ubudahangarwa. Ariko icyo gihe rero wowe yigirire imiti ya malariya uba uyikora, cyangwa ufite amafaranga yo kugura. Iyo generasiyo nibyo ifite. Uba ufite tekinoloji yo kugira, uba ufite ubukungu buhagije bwo kubyigurira cyangwa kubyikorera, nawe ugurisha abandi, ubwo uti iki ndakibaha namwe mumpe kiriya. Atarakuza avuga ngo nje kugufasha wakana we, ariko kora ibi niba utabikoze amafaranga ndahagarika, ibintu byose bisigare. Buriya reka mbahe urugero ntuza M23 muri Kongo irwana. Ntabwo bigeze bafata abanyarwanda ngo babazane bati dore, ntabwo bigeze bafata imbunda z'abanyarwanda ziriyo, ariko baravuze ngo ubwo M23 iriyo, ubwo n'u Rwanda ruyifashe. Ibihugu byose bigeze naho kuvuga ko ntuza, ndibuka tugiye kujya mu matora, igihugu cyagombaga kuduha amafaranga yacyaranabyemeye, ni Hollande kuduha amafaranga yo gukoresha amatora. Bati turabiretse. Icyo gihe abanyarwanda barahaguruka ubuti nimubireke. Abagore bazana ibitenge byabo, abazi kubaza bibariza utuntuza twazo, mbese barabyikorera, amatora aba meza kandi aba meza cyane kurushaho. Nyuma byarashize kera nibwo bavugaga ngo bya bindi twabangiraga tugira ngo birapfa byananiranye, amafaranga barayazana, ariko bayazana amatora yararangiye. Urumva rero nk'ibyo rero generasiyo dufite niyi idashaka kugasuzugura, kugira ngo abantu batazababwira, kugira ngo utabona ko gasuzugura no kugomba gukora, ukabafata muri tekinoloji, ukabafata muri siyansi, ndetse ukabafata muri ekonomi yawe. Niyo misiyo rero y'iyi generasiyo dufite ubu ngubu. Ubundi iyi generasiyo icya mbere ifite cyiza, kuko buriya twagiye tubona za generasiyo zagiye zibura misiyo kubera ko zitagize n'abayobozi beza bazibaha. Hari n'izo twabonye zitari zifite, ziboneye misiyo ubwazo, zishakira n'abayobozi. Mbese nk'iya generasiyo hagati ya 54 kugeza muri 80 na kangahe, byarishatse, nta bayobozi bari bahari, bo bishakamo abayobozi, mbese aba RPF abayobozi. Urumva hari generasiyo nk'izo, nari nibagiye no kukivuga. Nk'uko babibazaga rero uti ni ibiki ingorane baba bafite, cyangwa nagira ngo mbanze mubwire ibyiza bafite, nuko bafite ubuyobozi bishaka, bigisha urubyiruko, rubereka ibintu byose,
ndetse kwigisha urubyiruko rwashyiramo ibyo bitekerezo byo gutera imbere, kujya imbere, kugira agaciro. Uretse n'ibyo baha urubyiruko urugero, babashyira mu buyobozi kugira ngo bayoborane n'abandi babimenye hakiri kare, kuko ejo nibo bazaba bayobora bonyine. Nta handi ushobora kubibona uretse mu Rwanda, niho bashyiramo abayobozi guhera ku mudugudu kugera mu kabineti. None ingorane rero yaba ni uko nubwo bafite ibyo ngibyo, hagira hatya hakaboneka ikintu kibabuza wa murongo, kikavuga kiti uyu murongo ni mubureke, abantu bakabyibagirwa. Naho ubundi cyangwa se habonekamo bakwicamo ibice bibiri, hakabamo bamwe bajya muri politiki mbi, abandi bajya muri politiki nziza bakarwana, wenda bamwe bakarusha abandi amaboko cyangwa bikagira nk'ibyo. Nibyo byabakora. Ubundi nyine hari uko abantu bibwira bati bo barakora, ariko abantu uko bashyikiriye ibintu barabona bajya kwivuza bitabaruhije, barabona amashuri bitabaruhije, si nka mbere, barabona byose, bava kwiga bakabona imirimo cyangwa bakanayishakisha, ariko akabona leta igenda ibafasha kubikora. Abantu baradamara, si nkatwe kera ko umuntu yihingaga kugira ngo agire. Wenda abantu bagagira ubwoba bati bariya bantu buriya bazabigeraho iyo misiyo. Ariko burya ni kwibeshya, burya ni ukutareba bose. Iyo ubirebye n'ubundi iyo abantu bari hamwe, uzarebe no mu muryango. Burya no mu muryango abantu bose siko bakora kimwe. Ujya kugira ukabona umwe ukora, iyo ageze Imana akabona akabimufasha, abandi wenda ntibakora ariko bigakora bigatera imbere n'ibindi. Naha rero buriya harimo urubyiruko rubyumva, rwumva ko ari ngombwa kandi rubikora. Ikishako rero ahubwo ni ukugira ngo abe ari ruba rwinshi, rwa rundi rutabyumva rube ruke. Iyo niyo ntambara ibiriho. Naho ubundi cyatuma tutahagera. Ndashimira abaneze amatwi n'abazantega amatwi. Ikiganiro nagezeho, urumva abafite ibibazo ubwo bazabinyohereza wenda kuri Twitter yanjye, bazabimbaze. Igihe gitaha nongera kugira ikindi kiganiro nzabibasobanurire kuri ibyo. Ariko mu gihe gikurikiyeho ngira ngo twakomeza tukaganira. Hari ibintu nagiye nandika muri Twitter, babiri resume, nibyo tuzajya duheraho kugira ngo ngende mbivuga, bigire kiremo za details zimwe zitari zumvikanye. Noneho n'abafite ibibazo bazabaze, tugende tubishyiramo. Nshobora kubisubiza muri Twitter cyangwa nkabibasubiza mu kiganiro.